byarakozwe bigikomeje gufatika. Hanyuma rero noneho bakaza bagafungura amazi, bamara gufungura amazi bagasanga amazi arahari. Mu byo bandika mu ifishi y'isuzuma bakavuga bati amazi arahari. Hanyuma barangiza bakagenda bakaza abaturage, aya mazi ataraza mwari mubayeho muti? Rwose uyu muyoboro w'aya mazi waje kutubera umuyoboro mwiza. Dore kera twarwaraga za kolera, mbese indwara za kolera, tukarwara za malaria, tukarwara n'indwara z'umwanda nyinshi zikomeye, ndetse n'abantu bugaga bigoye kuko twanywaga amazi mabi, tugakaraba amazi mabi, ndetse nta mazi meza twagiraga. Ibyo rero noneho bakabasha kureba icyo uyu muyoboro uje gukorera muri bariya bantu. Barangiza bakavuga bati abaturage, ese mbere yo kubona uyu muyoboro na nyuma yaho murabona harahindutse iki? Bagasubiza bati malaria zarashize, ariko se wa muntu ntawe ukirwara indwara z'imirire mibi cyangwa se z'umwanda, ntawe ukirwara indwara za hato na hato bitewe n'umwanda twavanaga mu mazi, kuko amazi ni igikoresho gikoreshwa buri bihe byose mu buzima bwacu. None twabonye amazi meza, ahubwo yari yaratinze kuza. Barangiza bakagenda bakavuga bati twakoze isuzuma, twabonye ko uyu mushinga wari ukwiriye kubera ko umuyoboro wabaye mwiza, kandi twaje gusanga tubona ko uyu muyoboro nta biza bizawutwara ngo biwunyeganyeze kuko wubakiye ahantu heza. Rero niyo mpamvu ninginga ubugingo bwawe nawe nanjye ubwanjye ngo hinduka umuyoboro w'Imana. Umuyoboro rero nk'uko Pawulo avuze ati wubatswe ku rufatiro, nk'uko ubuntu bw'Imana nawe bungana nashizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge. Uyu muyoboro rero ukwiriye kubakwa mu buryo bw'ubwenge. Niki Imana ibishaka mu buzima bwacu iminsi yose. Kubaka umuyoboro ntabwo ari ibintu byoroshye. Ugomba kubanza kureba, ese iyo imvura iguye bigenda bite? Iyo habaye imitingito bikoreka gute? Iyo habaye ibintu bikomeye by'ibiza n'ingorane zikomeye z'imiyaga iteye ubwoba bigenda bite? Hanyuma noneho wa muyoboro ukubakwa ahantu heza bizashobora kumara imyaka myinshi kandi bigiriye umumaro abantu bazabikoresha. Rero ndagusengeye ngo uyu mwanya uhinduke umuyoboro w'Imana. Uhinduke umuyoboro w'Imana, nanjye mu ruhande rwanjye mpinduke umuyoboro w'Imana. Twese tuba dutyazanya kugira ngo dushobore kumenya icyo Umwami Yesu Kristo yadufatiye, tugera ku mugambi w'Imana muri byose. Hanyuma rero mu kubigeraho ntabwo umuntu ashobora gupfa kubigeraho, ahubwo duhabwa n'imbaraga z'Imana. Izo mbaraga z'Imana rero nta handi zikorera muri twebwe, aho tubibona mu Efeso igice cya 3 umurongo wa 17 kugeza ku murongo wa 20. Kandi ngo Kristo ahore mu mitima yanyu kubwo kwizera, kugira ngo ubwo mumaze gushorera imizi mu rukundo mukaba mushikamye, muhabwe imbaraga zo kumenyera hamwe n'abera bose ubugari n'uburebure bw'umurambararo n'uburebure bw'igihagararo n'uburebure bw'ikijyepfo bwarwo ubwo ari bwo. Mumenye n'urukundo rwa Kristo ruruta uko rumenywa, ngo mwuzuzwe kugeza ku kuzura kw'Imana, nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose, nk'uko imbaraga zayo zidukoreramo. Amen. Imana ibahe umugisha. Rero dushingiye ku cyigisho cy'uyu munsi hinduka umuyoboro w'Imana, dushingiye no ku ijambo ry'Imana, dufite gushira amanga tuvuga ngo Imana idufiteho umugambi mwiza. Rero umuyoboro uratunganywa, umuyoboro ugasa n'ukuntu nyirawo awushaka, kuko awutereka ahantu hakwiriye, akawujyana ahantu hakwiriye, aho abona ko uwo muyoboro uzashobora kugira umumaro abantu benshi, atari we ku giti cye gusa, ahubwo n'abandi benshi, kuko agomba kureba inyungu zizava muri wa muyoboro, ko uwo muyoboro uzashobora kugira imbaraga nyinshi uhindura mu buzima bw'abantu benshi. Reka rero uyu muyoboro tuwifateho nk'urugero, mu kugira ngo Imana iguhindure umuyoboro wayo, cyangwa se nawe ubwawe wubakishe ubwenge nk'uko Pawulo nawe yahindutse umuyoboro w'abantu baz'Imana n'abazamenya Imana. Imana hari ikintu kidasanzwe cya mbere ibanza gukora. Imana ibanza kukurobanura mu bandi.
uku kurobanurwa ni ukurobanurwa gushingiye mu bushake bw'Imana. Imana imaze kubona umugambi wayo ku buzima bwawe, nuko umutima wawe ushobora guhagarara muri kwa kurobanurwa. Rero muri kwa kurobanurwa ndagira ngo mwibutse yuko imigambi y'Imana ku buzima bwawe, kugira ngo urobanurwe agakiza muri benshi batagafite, harimo umugambi udasanzwe, utanyeganyezwa w'imbaraga z'Imana. Niko kwa kubaka kw'Imana ikugenderera kugira ngo ishobore gukura muri benshi, igutunganye neza, uzahinduke umuyoboro uvuye mu bushake bw'Imana, uyobora ibiva ku Mana bikagera ku bantu, kandi Imana igahabwa icyubahiro mu bugingo bwa benshi. Rero igice cya 13 cyo mu byakozwe n'intumwa turabona ukuntu Paulo na Barnaba barobanurwa kubw'umugambi w'Imana. Umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa 3 baratubwira ngo mu itorero ryo muri Antiyokiya harimo abahanuzi n'abigisha, aribo Barnaba na Simeoni na Simoni witwaga Nigero, na Lukiyosi w'umunyakoreni, na Manayeni wareranywe n'umwami Herodi, hariho na Sawuli. Ubwo basengaga umwami Imana biyiriza ubusa, umwuka wera yarababwiye ati mundobanurire Barnaba na Sawuli bankorera umurimo bahamagariye gukora. Nuko bamaze kwiriza ubusa no gusenga, bahera ko barambikaho ibiganza barabohereza. Murabizi bwoko bw'Imana, ubuzima bwacu bushingiye mu gusenga, kandi mwibuke yuko dusenga uko Imana ishaka, kandi dusenga bigendanye n'umugambi w'Imana. Niyo mpamvu mwibutse yuko amasengesho yawe ntabwo ari ay'ubusa ku mwami, n'umuhate wawe ntabwo ari ubusa ku mwami, n'imigambi yawe mu byo ukora n'iby'Imana izafata ikegeranya kugira ngo ibashe gukora ikintu gishya haba mu buzima bwawe. Kandi witegure ko kigiye kuza, ngiye mvugana nawe ndimo ndakumva neza mu buryo bw'umwuka, kandi witegura aho uzagishira icyo kintu, kuko Imana hari ikintu gishigiye kurema muri wowe, ariko ntabwo ipfa kukirema gutyo, ahubwo kwa kukurobanura ikagushyira ku ruhande, hari iby'Imana ishaka, kuko hari icyo Imana ikubonamo kizahindura ubugingo bwa benshi bagatabarirwa muri wowe. Rero niyo mpamvu Imana yemeye ko ukwiriye guhinduka umuyoboro wayo mu gihe nk'iki. Haleluya. Rero muri uku guhinduka umuyoboro w'Imana, Imana ikakurobanura, hari ikintu cya mbere ikora, igushyiramo umutima wo kwemera kubakwa neza. Ariko uko kubakwa neza hari icyo ibigambiriye, ni ukurema amateka yawe no guhindura amateka yawe. Murabizi hari abantu badafite amateka, hari abantu batigeze babona ibintu bakora mu buzima bwabo bibubakira amateka, bikubaka n'amazina n'abazabakomokaho n'ababakomotseho. Ariko ibyo nibyo Uwiteka agiye gukora, n'umwemerera akagushyira ku ruhande, yamara kugushyira ku ruhande akagukoraho umurimo, ukemera ukubakwa kugira ngo uhinduke umuyoboro uva ku Mana. Kandi uyu muyoboro uva ku Mana ni wowe uzashobora kubakwa nk'uyu muyoboro, hanyuma Imana igacishamo ibyawo kugira ngo bajye gutabara abantu benshi. Haleluya. Kwemera rero kubakwa neza birema amateka yawe, kuko hari abadafite amateka, hari n'abandi bafite amateka mabi yaranzwe n'ibibazo bikomeye, ari Imana ije guhindurira amateka yabo biciye ko Imana igiye kuguhindura umuyoboro ukwiriye izina ryayo rihabwa icyubahiro. Ninde Imana igiye guhindura umuyoboro wayo? Ni wowe. Ninde Imana yifuza kuyuhindura umuyoboro w'abantu bazatabarwa bakabona ubwiza bw'Imana, bakiriye iby'Imana ibahinduriyemo kugira ngo bashobore kwakira ibiva ku Mana kandi bibagereho neza? Ni wowe. Niyo mpamvu ngusengeye uyu mwanya ngo wakire izo mbabazi z'Imana, wemere kubakwa neza, birema amateka yawe, ay'umuryango ndetse n'ay'abandi benshi bazakuboneraho umunezero uva ku Mana. Iki rero iyo wemeye kubakwa n'Imana kugira ngo uhindurirwe amateka, habaho ikintu kidasanzwe, habaho gushyirwa ku ruhande ngo wigishwe imikorere y'Imana.
uku gushyirwa ku ruhande rero twavuze ni ukujyanwa mu ruganda. Murabizi tuvuka mu miryango itari myiza, murabizi tuvuka mu miryango igoye, murabizi tuvuka mu miryango ivunanye, ituvuna natwe ubwacu, imiryango itatwemera, imiryango itaduha amahirwe, imiryango ihora iteka ryose tubona ko turi abana, imiryango itubona iteka ryose igahora ibona yuko tudashoboye, kandi twebwe muri twebwe twumva ko dushoboye. Ndaguha urugero. Iyo ugiye gushaka umugore cyangwa se uri umukobwa ugiye gushaka, iwanyu barakubwira ngo ngo ubwo se ko wihuse, ngo kubera iki wihutira kujya gushaka? Ntugire ngo ni ikindi, nuko baba babona wowe ubwawe udashoboye, kuko iteka ryose batubonera mu ndorerwamo yo kudashobora, n'indorerwamo y'abantu batoya. Ariko Uwiteka Imana kuko yo yagambiriye kuguhindura umuyoboro w'igisubizo mu bantu benshi, haleluya, ndagusengeye ngo ubyemere mu mutima wawe, wemeranye n'umutima wawe ko Imana igufiteho umugambi udasanzwe. Uyu mugambi udasanzwe niwo uje gusohora, kugira ngo wowe muri wowe numara kwinjizwa muri ruriya ruganda, wemereye Imana ko ikugirira neza, ikabohora ubuzima bwawe, ibuhindura umuyoboro ukwiriye mu bikwiriye mu bihe byose. Ibi rero bizashingira kuki? Nta handi Imana ishingira, ishingira kucyo igambirira, kuko yo Imana ireba amaherezo y'ibintu kurusha itangiriro ryabyo. Haleluya. Aho abantu bo bareba itangiriro ry'ibintu bakareba n'ubuzima ubayemo, Imana yo ireba iherezo ry'ikintu kurusha itangiriro ryacyo. Ni nayo mpamvu Imana itubwira muri Zakariya ngo nta wabasha guhinyura umushinga, kuko Imana yo ikurebera mu ndorerwamo y'icyo uzavamo, ntabwo Imana ikurebera mu ndorerwamo y'icyo uri cyo uyu munsi. Haleluya. Nta nubwo ikurebera mu ndorerwamo y'icyo uri cyo mu muryango, amena, ahubwo ikurebera mu ndorerwamo y'umuyoboro w'umugambi w'Imana ku buzima bwawe n'abandi. Haleluya. Kuko uko tureba binyuranye n'uko Imana itureba. Uko abantu badusuzugura, Imana iratwubaha. Uko abantu badushyira hasi badusubiza inyuma, Imana idukura inyuma, twebwe idushyira imbere. Uko isezerano ni iryacu, tuzaba imitwe ntituzaba imirizo, tuzaba ab'imbere ntituzaba ab'inyuma, tuzaba abo hejuru ntituzaba abo hasi. Uwo ni wo mugambi w'Imana, kuko Imana ikurebera mu maherezo y'ibyawe. Kuko icyubatswe n'Uwiteka gihinduka icyubatswe gikomeye, gifite imbaraga, kitabasha kunyeganyezwa n'ibiriho byose. Nubwo cyanyeganyezwa mu mbaraga zo gukorwamo, ariko habaho imbaraga z'Imana. Ahantu rero Imana idufatira mu buryo bwayo, mu buryo bukwiriye, kugira ngo duhinduke uruganda rwayo neza, yamaze kudushyira ahantu hayo ku ruhande rwayo. Nuko ikindi kintu Imana ikora, nuko iyo tumaze kwemera kubakwa, hari ikindi kintu gikoreka, ihindura disipurine y'imibereho yacu. Nuvuga ngo uko ubayeho, uko wari uriho birahinduka. Abantu bagatangira kuvuga ngo ngo ariko nawe ngo urakabya. Mwibuke Yosefu ukuntu bavuga ngo wowe uri karosi. Burya Imana yarimo byariramukwa ku buzima bwa Yosefu kugira ngo azahinduke umuyoboro w'igisubizo cy'Abisiraheli mu gihugu gikomeye kitari ikiwabo. Haleluya. Rero twibukiranye neza amateka Abisiraheli bagiye bacamo, mu buzima bagiye banyuramo mu munsi ku wundi. Aha rero ni ukuvuga ngo Yosefu yaratangiye guhabwa inzozi, hanyuma Isaka azimurobanurira, akamusobanurira uko izo nzozi ziteye n'icyo zivuga, yarangiza akaza akabivuga. Birya byari ugutangira kwiramukwa. Abavandimwe bo rero babonaga iteka ryose hari akana gatoya, ikindi bamubonaga yuko adashoboye, hari ahantu bari baramushize. Ariko umwana w'umuntu yaba yaragushize, yawe umubyeyi wawe, yawe umuvandimwe, Imana yigiye kugukurayo, kuko hari amateka ishaka kurema ku buzima bwawe, ndetse uhinduke umuyoboro wo gutabara mu bandi bose. Amateka ahinduke, nawe ubwawe uhinduke. Rero hinduka umuyoboro w'Imana ije guhindura. Uruganda urimo gucamo ntabwo nduzi, wenda uri mu butayu, aho ubona ibintu bikugoye, urimo guca mu buzima bukomeye. Ibyo ureba uri umwana w'umuntu, ariko ndakwinginze ngo ukingure amaso urebe amaherezo y'urugendo rw'ubutayu. Ukingura amaso, ndakwinginga ugire imbaraga zo gukomera.
gera i Kanani mu gihugu cy'amasezerano. Ibi rero tubibona mu mbaraga z'Imana zo gukora. Yesu Kristo arobanura intumwa yazikuye mu miryango yazo, abakura mu mirimo bakoraga. Bamwe bari abakoresha b'ikoro, abandi bari abarobyi b'abantu, abandi bari abantu bakomeye muri za revenue n'ahandi nk'aho ngaho. Ariko ibi byose bikagaragara yuko Imana y'imikorere yayo yari inyuranye n'imikorere y'abana b'abantu. Ariko Mana, uru ruganda ndakwinginze ujye uducishamo, ariko duhe imbaraga zo kuzabona amaherezo yacu. Uturindire muri uru ruganda nk'uko ikibumbano kibasha gukoreka neza mu ntoki z'umubumbyi. Nanjye ndasenze Uwiteka, tuzamuye amaboko yacu ngo tugirire imbabazi, kuko aho turi ariho abana b'abantu batubona n'ishusho yacu twibonamo. Ibi bikadutera kumva tugize ipfunwe ry'imibereho yacu tubayemo, ariko tukibagirwa kureba mu ndorerwamo y'ibyo ukunze Mana, mu ndorerwamo y'ibyo ushaka gukora mu bugingo bwacu. None turakwihaye, duhindure, dushyire mu ruganda rw'ibyawe. Ugiye kuduhindura disipurine, ugiye kuduhindura n'imyitwarire n'imibereho ya buri munsi. Unaduhindure kugira ngo tubashe kubitabaza mu bantu. Dore abantu bacuza umwijima, isi iri mu mwijima, abantu bari mu mwijima, abantu bafite ibibagoye byinshi kandi badafite aho gutabarirwa. Ariko turakwinginze guhindura umuyoboro ubuzima bwacu. Ndagusengeye mwene data, byemere. Imana guhindura umuyoboro. Humura, amaherezo y'ibyawe ni meza, kuko azahindura amateka ya benshi. Yesu akugirire neza. Izi ntumwa rero uko Yesu Kristo yagiye abahindura abigishwa be umunsi ku wundi. Buriya iyo dukijijwe twinjira mu rusengero kugira ngo twigishwe amabanga y'iby'Imana. Iyo Imana imaze guhindura ubuzima bwawe ikabushyira ku ruhande, nta kindi ikora, ihindura disipurine yawe, igahindura imyitwarire n'imikorere n'imiryamire n'imibereho n'imivugire n'imikorere y'ubuzima bwawe. Yarangiza kandi nta kindi kintu ikora usibye kurebera imigambi idasanzwe mu buzima bwawe kugira ngo uzabashishwe byose. Ariko twinjira mu ruganda ari ryo rusengero, urusengero rw'Imana, maze ababyeyi hari ibyo batwubatsemo ariko bituzuye. Abo ngabo rero ni ababyeyi beza, Imana ibaha umugisha. Baturereye mu ivugabutumwa ryabo uko babyumvaga, baturereye muri disipurine y'umuryango. Hari n'indi disipurine y'Imana, kuko Imana yo igiye kongera kukurema ko ababyeyi baturemye mu nda zacu zabona ko tuvukamo. Ariko ntabwo byari bihagije, ariko nta nubwo nanone Imana yagaye kurema kwabo ngo batubyare, ahubwo hari ikindi Imana yagambiraga muri twebwe, kugira ngo tugende twigishwe n'Imana, noneho twigire ku ijambo ryayo, duhinduke abakwiriye. Ikindi cya kabiri ni uguhindurirwa amazina. Buriya twebwe hari amazina twitwa mu muryango batwita, ariko Imana hari andi mazina yatwise. Icya mbere yatwise abigishwa, tumaze kuyimenya. Ikindi cya kabiri yatwise abaraganwa b'amasezerano. Nubwo isi tubona ko twataye umutwe, isi tubona ko tudakwiriye, ariko Imana yavuze ngo turi intore z'Imana, turi ingabo z'Imana, turi abaraganwa na Kristo. Haleluya! Oh my God! Turi abana b'Imana. Ntitwabyawe n'ubushake bw'umubyeyi, umugabo n'umugore, ahubwo twabyawe n'Imana. Twabyawe mu mazi, tubyarwa n'amaraso ya Kristo biciye mu mubatizo, duhinduka icyaremwe gishya, duhinduka umuyoboro w'Imana. Niyo mpamvu rero tugomba guhinduka umuyoboro w'Imana kandi bwiza. Haleluya! Iyo isi uko yagufataga ariko nawe wibona, akaba ari nako Imana ikubona, tuba twarashize twese twararimbutse. Ariko siko Imana itubonamo abantu b'ibisubizo by'ejo hazaza, kuko imaze kukubaka. Maze rero twubakiye kuri Kristo, urwo ni rwo rutare, ariko bawubakiye ku rutare ukanyeganyega. Nshuti y'Imana, subizwamo imbaraga, uhindurirwa amazina yawe ahindurwe. Ndagira ngo ubwire, hari abo Imana yishurira ikakubwira izina ryawe. Nanjye Imana yanyise Muvuvi. Muvuvi ni izina rivuga ngo ndi umurobyi. Imana yanyise Muvuvi. Muvuvi ni umurobyi, ntabwo nyine nari mbizi. Hanyuma noneho ngiye gusobanuza abantu, bambwira yuko Muvuvi ari izina ari ijambo ry'igiswahili rivuga ngo ni umubibyi. Hanyuma nanjye kandi naje kwisanga ko ndi umubibyi. Imana umurobyi, umurobyi. Muvuvi ni umurobyi, ntabwo ari umubibyi, ni umurobyi.
ahubwo umurobyi. Nanjye rero nirebye asanga mbaye umurobyi w'abantu, mba umurobyi w'abantu. Imana ingira neza. Hari amazina imiryango yatwise, hari amazina abantu bakwise, hari amazina yafatiye mu gusenyuka kwawe, hari amazina yafatiye mu gutsindwa kwawe. Akantu gatoya abantu babonye gato cyane, barangije bakubakiraho ibintu binini bigusebya. Ariko njyewe nimaze kumpindura umurobyi, numvise nguwe neza. Iryo zina nawe yaguhinduye umwana wayo, yaguhinduye intore y'Imana, yaguhinduye umuraganwa na Kristo, yaguhinduye umucamanza uzacira imanza abajya kurimbuka. Haleluya. Ariko Mana we, yatwise umukundwa, yatwise inshuti, ntabwo yatwise abagaragu. Ihindura izina ry'abagaragu, iduhindura noneho inshuti zayo, kwitazigera itwima no kuduhisha ibyayo. Ariko inshuti y'Imana biraryoshye. Imana kukumenya ikagukura muri karande y'iwanyu, ikagukura mu masekuru y'iwanyu no mu bisekuru by'iwanyu, kugira ngo iguhindurire amazina. Reka turebe abantu bahinduriwe amazina. Hari Petero wahinduriwe izina yitwaga Simoni, ahindurirwa izina yitwa Petero, yitwa ibuye, kandi imbere yari urubingo. Ndagira ngo umbwire, izo ntege nke ababyeyi bawe bakubonagamo, sizo Imana ikubonamo. Izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Amazina yawe wahinduriwe, niba utaranayamenya, Imana ije kuyakumenyesha mu izina rya Yesu. Uhindurirwa amateka, uhindurirwa amazina, kuko Uwiteka agufiteho umugambi udasanzwe. Nanjye kera naraba muvuvi, umurobyi, nari umuntu usanzwe, nari umuntu uraho, ariko Imana impindura umurobyi kugira ngo nshobore guhinduka igisubizo cy'abantu benshi. Nagiye mbona ndoba, Imana ikangira imbabazi, ikangira neza. Iyo Mana nawe kwibuke mu izina rya Yesu. Icya gatatu rero tugiye kureba ni ukubakwa nk'umuyoboro mwiza, kuko mwibuke yuko twari turi ku ntego ya kabiri yo kwemera kubakwa. Imana ibanza kukubaka, noneho guhinduka no guhindura amazina yawe. Habaho ikindi kintu kidasanzwe, ni ukubakwa nk'umuyoboro mwiza. Uyu muyoboro ugomba kubakwa mu mbaraga z'uburyo bwose, ku buryo wubakitse utazabasha kunyeganyezwa. Twubatse muri Kristo Yesu, nta bwoba. Hari indirimbo y'ikirundi bajya barema ngo nta bwoba, nta bwoba, nta bwoba nzogira, Yesu angumbiriye. Nta bwoba nzogira, Yesu angumbiriye. Nta bwoba nzogira. Nuvuga ngo nta bwoba nzagira, ngo kuko Uwiteka arampobereye, aramfashe. Twebwe rero twubatse ku ijambo, twubatse ku rutare, twubatse ku rufatiro rukomeye ari rwo Kristo Yesu. Nta bwoba, ni izina rikomeye rya Yesu Kristo. Turi abana b'Imana, dukwiye guhinduka umuyoboro. Uyu muyoboro nawe umbwire, umuyoboro iteka ryose udagadwa, udigadiga, udafite imbaraga, abantu bose bawusuzugura. Ariko nagira ngo umbwire, nubwo waba ugaragara ko usuzuguritse n'amaso y'abantu, ariko ugiye kuba umuyoboro wubatse mu mbaraga z'Imana. Ikindi rero, twubakiye mu bwenge, nyamara tuzatanga inama nziza abantu babohoke batabarwe nk'uko Yosefu yazitanze muri Egiputa. Tuzaba ibisubizo by'abantu nk'uko Mose yabaye igisubizo cy'Abisiraheli, akabakura mu maboko ya Farawo wari ukomeye. Farawo ninde? Mose ninde wakura Abisiraheli mu maboko ya Farawo? Byari ibintu bidasanzwe. Pawulo ninde? Uwo ngo abantu babonaga mu ishusho idakomeye y'umugome, wagize nabi, warwanyije itorero ry'Imana. Mu gihe gikwiriye Imana imukuramo umuyoboro ukwiriye udasanzwe. Ba umuyoboro mwiza w'Imana, nshuti y'Imana. Birashoboka, amateka ashobora guhinduka. Ibi Imana ibikorera kugira ngo hari ibintu byinshi Imana igambirira. Kubakwa kumba umuyoboro mwiza, icya mbere ni ukuba igisubizo cyawo ubwawe. Kuko kugira ngo akobo gacamo amazi kabashe gutanga amazi, kari mu nzira y'amazi kabanza kuzura. Kamara kuzura kagasuka ibyo kari gafite muri ya nzira y'amazi, akaboneraho kugenda. Umuyoboro nta kindi ukora, usuka aho
aho boherereje bya byiza byawo bigaca muri bya byiza byawo kugira ngo umuyoboro ubashe gusuka ibyiza bagambiriye muri ba bantu babuze ibyiringiro. Niyo mpamvu rero uri igisubizo, kuko Imana iguhinduye umuyoboro. Ahubwo emera uhinduke umuyoboro mwiza, ukomeze ugundire icyo Imana yagufatiye. Haleluya. Uzaba igisubizo ku bwawe, uzaba igisubizo cy'umuryango, uzaba igisubizo cy'itorero, uzaba igisubizo cy'igihugu. Aho niho Imana igushaka. Rero muri rwa ruganda rw'Imana aho igenda idufatiramo, tugenda twubaka imbaraga zo kwihangana, imbaraga zo gutegereza, n'imbaraga z'urukundo no kubabarira ibyo abandi badafite, kuko twebwe turi umuyoboro ufata ubwiza bw'Imana tukabumanura mu bantu. Buzaza kubera iki? Kubera ko Imana ari urukundo kandi yubakiye mu rukundo, natwe tube dufite rwa rukundo dusuka mu bantu. Kuko Imana ari umunezero, natwe dutanga umunezero aho ubuze. Kuko Imana ikeneye abantu batwara ibisubizo, nta bandi, ni wowe Imana yizeye. Ukwiriye guhinduka umuyoboro w'igisubizo cy'abantu, biciye muri za mbaraga wubakiwemo zo kwihangana, urukundo no kugeragezwa no gutegereza, ndetse n'urukundo no kubabarira. Ibyo nibyo byakubatse. Hubatse mu kwihangana, gutegereza, ndetse n'urukundo no kubabarira. Ubaka ibyo ngibyo byose byari byubatse Imana kugira ngo uhinduke wa muyoboro Imana isukamo bwa bwiza bwawe na cya cyubahiro cyacu. Ndagira ngo nkubwire, Imana ikeneye umuntu, reka ube we, ubu Imana ishaka uyu munsi, ukorana nayo. Imana imaze kureba Sawuli ukuntu yitwaye mu Bisirayeli, avuga ngo maze kureba mwene Yesayi ufite umutima wanjye nk'uko nshaka, kandi uwo nguwo ni Dawidi. Uwo nguwo niwe uzakora ibyo nshaka. Haleluya. Ikindi cya gatatu, tumaze kubona yuko dukwiriye kuba ahantu tugomba kwigishirizwa no guhinduka no guhindurirwa, nuvuga ngo tubasha guhindurwa. Ikintu cya mbere twabonye yuko Imana ibanza kudushyira ahantu kugira ngo turobanure. Ikindi cya kabiri ni uguhindurirwa amazina biciye muri izo mbaraga zo kuba umuyoboro. Ikindi cya gatatu ni ukubakwa nk'umuyoboro mwiza. Rero icya kane tugiye kureba ni impamvu z'Imana, kuki Imana itwubaka. Hari impamvu rero zihariye. Impamvu iyo tuba twubakwa ni ukugira ngo duhinduke ubuhamya bwo gukora kw'Imana. Abantu bakeneye kumenya, ese Imana iracyakora? Abantu bakeneye kumenya, ari nabyo bakunze kwibaza, ariko ubu ngubu Imana yaba ikiri mu bantu? Ese Imana ibi byose irabireba? Ariko reka Imana iguhindura umuyoboro kubw'impamvu zayo. Imaze kukubaka, uzaba ubuhamya bwo gukora kw'imbaraga z'Imana. Ikindi cya kabiri ni uguhindura amateka y'ubuzima bwawe n'abandi. Ikindi ni ukuba umunara w'iby'Imana ishaka. Umunara wakira ibintu byinshi, nubwo uba usa naho udakomeye, ariko uba ufite imbaraga zo gutanga ibintu byinshi mu mwanya mutoya, guhindura ibintu byinshi mu mwanya mutoya, kubaka ibintu byinshi mu mwanya mutoya. Rero Imana ikaguhindura umunara, yarangiza ikaguhindura igihome abantu benshi bihishamo, bakugamamo umujinya w'ibyo abantu babamo n'ubuzima bugoye bunanije benshi, maze Imana ikihesha icyubahiro ku buzima bw'abantu biciye muri wowe, kuko wemeye guhinduka umuntu ubuhamya bw'Imana bucamo. Haleluya. Icya gatanu, hariho imbogamizi. Izi mbogamizi muri kwemera guhindurwa umuyoboro ni izihe? Dufite imbogamizi uyu munsi, dusa naho tugendana, dusa n'abagendana nk'abafite Imana. Kubera iki? Iya mbere ni ukutemera ubuzima ucamo. Niba Imana yaragutunganyije kugira ngo ushobore, ikagukura mu bantu, ikagutunganya, ikongera ikagushyira ahantu mu ruganda, ikaguhindura mu buryo bukwiriye bwayo. Umenye ko uruganda barabufata, bagafata ibintu bakabisya, bakabihinduramo. Muri cya gihe cyo gusya ibyo bintu, abantu baba bibaza, ese bizavamo iki? Ibintu bizavamo iki? No muri kwa kunanizwa kwawe, no mu bintu bikugoye, bikuvuna, bikumenagura, abantu benshi bavuga batari ko Imana yawe iba hehe, ariko ntibamenye iherezo ry'ibyawe. Imbogamizi ikomeye ni uko utemera ubuzima ucamo, kandi ari ubuzima bwo kubakwa n'Imana.
kugira ngo ube wicaye uri umuyoboro wubatse kuri rwa rufatiro. Ikindi cya kabiri, iyo utabyemeye bizana ikindi cya kabiri kivuga ngo ni ukunangira umutima wawe, kandi Imana yashaka kuguhindura igisubizo cy'abantu. Ariko wibuke yuko Imana ifite abasimbura benshi. Sawuli yarananiwe, Dawidi aranesha. Niko bimeze. Ni ikintu dukwiriye kwitondera umunsi ku wundi, kugira ngo tutanangira umutima, kuko iyo tunangiye umutima dutangira gusohora amagambo mabi, dutangira gusohora amagambo nk'ayo hanze, dutangira gusohora amagambo atarimo kwizera, kandi imbaraga z'Imana arizo zitwubaka kugira ngo tubashishwe byose mu mbabazi z'Imana no mu cyubahiro cy'Imana. Izi mbogamizi rero hariho kutemera ubuzima ucamo, hakabaho no kunangira umutima, hanyuma kandi hakabaho no Imana ishobora kubikuramo imbaraga zo gusimbuza uwundi, kuko ireba impamvu z'amaherezo y'ibyo igiye gukora ku buzima bwawe, ntabwo yita ku byo urimo uwo munsi. Rero tugiye kureba ko Imana ishobora kongera amahirwe. Imana ikongera amahirwe biciye mu kintu cya gatandatu tugiye kureba, kivuga ngo Imana ikongera ukwizera. Uko kwizera ntabwo ari ukwizera gusanzwe, uko wari ufite kuba kwarangije gutendebukirwa kubera za mbogamizi tumaze kubona. Iyo wubakika ubuca ahantu hakomeye, ariko nubwo uhaca Imana ibibizi. Ni ukuri kose tuzi yuko iyo wubakwa uravunika. Iyo wubakwa kugira ngo uzavemo umuyoboro runaka, hari ibyo bagucomekamo. Imana igucomekamo ubusabane bwayo nayo, ikavuga ngo jya mu masengesho, ndagushaka, ndashaka ngo ujye gukora, ujye gusengera umuntu uri ahangaha kandi ati kiri bubone uragenda n'amaguru, ndashaka usenga amasengesho yo kwiyiriza. Ubwo Imana irimo iragucomekamo za mbaraga zo kwihangana, ubwo Imana irimo irakonekingamo izindi mbaraga zo gushobora gusobanukirwa cya cyubahiro cyayo ahantu kizaba. Ntabwo bizapfa kwizana, bizaza biciye muri wa muyoboro witeguye kwakira wasamye. Imana igucomekemo izindi mbaraga zayo, za zindi zivuga ngo uravunika, ariko nagira ngo nkwibutse ntabwo bipfa kuza gutyo kugira ngo utazashobora kubifata nk'uko wishakiye. Niyo mpamvu nemeye kuvunika. Byumve, bibemo, nubwo bivuna, ariko amaherezo yabyo ni meza, bizaba biryoshye mu iherezo ryabyo. Yego, hari ubuhamya Imana irimo kubaka, ariko se nawe uragira ngo ubuhamya buboneke gute wowe? Reka yewe tuzi. Ikindi cya kabiri, Imana ikwimurira ahandi hantu hudashobora kuba muri bwa bwiza wari usanzwe urimo, igukura muri comfort zone. Nubango Imana amateka yagiye irema mu bantu, yagiye bakura mu buzima bwiza. Dawidi akurwa kwa Sawuli mu bwami aho yarari. Imana imaze kumusiga biramugora, aravuga ariko se nuko Imana isiga, muragira ngo isiga ite? Imana imujyana mu butayu kuko yahagurukije Sawuli ngo amurwanye, ariko ntiyamwica, nubwo yamuteye 13 kose ntiyamushobora. Ariko bigaragara yuko imbaraga z'Imana zafashe Dawidi zimuyobora mu butayu. Imana imujyanamo n'abantu bamwizeye. Nagira ngo ubwire, nubwo abantu bakureka, hari abandi bazaba kuriho, kandi ntabwo Imana yakubwiye ngo wicomeke ku bantu, ahubwo icomeke ku Mana nizagufasha. Wicomeke kuri rwa rufatiro ariko Yesu Kristo. Reka abantu bazakuvaho, ariko Imana izakomeza igucomeke kuri Kristo Yesu. Ni rwo rutare. Igucomeke mu mbabazi zayo, igucomeke mu neza yayo, igucomeke mu cyubahiro cyayo, igucomeke mu bwiza bwayo, igucomeke mu mbabazi zayo, igucomeke mu bwiza bwayo no mu cyubahiro cyayo, igucomeke mu masengesho, kuko Imana yumva amagambo tuvuga biciye mu isengesho. Imana rero ikwimura, ikuvana muri comfort zone, ikuvana ahantu heza kugira ngo ikujyane ahantu ishoboye kujya kukwifatira, ikujyana ahantu igiye kugutunganya kugira ngo uzahinduke umuyoboro mwiza. Ariko nareka mubaza, uzahora iteka ryose uricira hano ikubite, cira hano ikubite, ayiga mama, ese bakuvuze, ese bagukomerekeje, ese hari uwakuvuze nabi, ese ariko abantu bakurwanya baba bashaka iki? Icecekere mama, maze wiryamire utuze. Ntabwo uzavamo umugabo, nta nubwo uzavamo umugore mwiza, ntabwo uzavamo umuntu ibisubizo bishobora gucamo. Hari ibisubizo biruhanya. Urebe nawe umuntu yarya kandi arwaye, hari ibisubizo biruhanya.
hari ibisubizo byoroha, hari ibisubizo bikomeye, hari ukubakwa koroha, hari ukubakwa gukomeye. Iyo ibuye bariconga kugira ngo rishobore kujya kucyubakwa riravunika, ariko ndagira ngo ubwire tuza kugira ngo uhinduke umuyoboro. Uri umuyoboro wubakwa, ibyo bagucomekamo, iby'Imana igushiramo, iby'Imana ikwambika, iby'Imana igukoraho, nibyo kugira ngo ushobore guhinduka igisubizo mu gihe gikwiriye. Umucuruzi ntaryama, umukozi w'umuhanga ntaryama, umugabo w'umuhanga ntaryama, umugore w'umuhanga ntaryama, umwana w'umuhanga ntaryama, umwana w'umunyeshuri ukwiriye ntaryama. Ibi byose ni ukugira ngo uhinduke umuyoboro ukwiriye w'Imana. Reka rero mbabwire impamvu yo kwimurwa, kuko Imana ibikwimuye nta kindi, ni ukugira ngo ikwimure amagambo ya benshi agukuweho, kuko ntabwo ushobora kubakika muri ya magambo. Yosefu yari kubakwa muri ya magambo ati, ese Pawulo yari gukora ubutumwa bwiza akabukora i Yerusalemu, aho yiciye abantu, amaze kwica Stefano, abahagarariye bafata imyenda ya Stefano, abarangije bayijugunya ku birenge bya Pawulo. Ntabwo byari gukunda. Ivugabutumwa rya Pawulo ryari guhura n'ibibazo bikomeye. Niyo mpamvu Imana yamwimuye, imutakariza ya mashuri yari afite y'ubuhanga bukomeye, yigiye ku birenge bya Gamariyeli, umuhanga wari ukomeye w'igisonga, wari umwami icyo gihe. Gamariyeli yari umwami, niwe wari warasimbuye Herode, yari umunyambaraga ukomeye. Iki rero cyari ikintu gikomeye kandi kidasanzwe, yuko Pawulo agomba kwimurwa, nawe ugomba kwimurwa ukava muri bwa bwiza. Hari impamvu yo kukwimura, nuko iwanyu nta cyubahiro uzahabonera, nuko mu biwanyu nta munezero uzahabonera, ndetse nta nubwo uzubakwa, bazahora bagusenya. Noneho nimutuze, bakagenda bavuga iteka ryose, yewe nimutuze noneho mwumva icyo Karosi yavuze, yewe mukozi w'Imana dusengere, ariko se ubukene bw'iwacu uzabusenga bushireho? Erega ubukene bw'iwacu ni karande, ntubaha amatwi. Niyo mpamvu Imana igomba kukwimura rimwe na rimwe, ikakuvana muri ubwo buzima n'uwo muryango. Wibigaya. Kwa kwizera Imana yongereye ubuzima bwawe, niko kugusunikira kwemera kwimurwa, ukajya ahantu utazashobora no kubona n'icyo warya n'icyo wanywa, ariko ugatangira kubaka ubuzima bundi bushya. Sohoka mu muryango, iruhande rwa so na nyoko, ntabwo uzatabarirwa. Reka mbibutse neza, Yesu nta gitangaza yakoreye i Nazareti, ariko nabyo nabyibuke n'aho bagendaga bamusanga. Ariko ubu bwenge uyu mwana yabukuye hehe? Mushiki we si kanaka, abavandimwe be si kanaka, si umwana w'i Nazareti. Aha, ubu se Pawulo yari gukomera abanyamahanga bakabona ubutumwa bwiza, akiri i Yerusalemu, aho yishe agatoteza n'intumwa, aho Imana yamufashe agiye i Damasiko muri Siriya gukora ibirometero 11,000 ajya gushakisha ubwoko bw'Imana ngo abananize. Nkunda Imana, nkunda Imana, nkunda Imana, nkunda Imana. Imana ikwibuke, hari aho ugomba gukomerezwa. Ntugire ubwoba, ntugire ubwoba bwo kujyayo. Aho hantu ntabwo ari habi, Imana irakuzi, kuko uri umuyoboro w'iby'Imana yubaka muri wowe, bizatungisha benshi kandi uzahindura amateka ya benshi. Urahirwa, haleluya. Yesu ashimwe. Ntabwo uzabonera ibitangaza iwanyu, bazakugaya. Ibi rero byo gutwarwa ahantu ugakurwa muri comfort zone, ni ukwizera mu bundi buzima bushya, ni ukwizerera mu buzima bushya ugiye kwinjiramo. Urwana n'ibitekerezo byo mu butayu, bya bitekerezo wumva amagambo ya benshi bavuga batari ko se wowe, aha iwacu nta cyiza kizavayo, erega nimureke twipfire, erega nimurekeraho twaciriweho iteka, nta teka mwaciriweho, kuko hari umurengezi Imana ibashije kuvutsa muri mwebwe, ni wowe. Urwana n'imyuka y'umuryango no gukubitwa hasi k'umuryango, vayo. Hari icyo Imana ishaka gukora mu buzima bwawe kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Yesu ashimwe, bwoko bw'Imana. Hari intambara dushobora kurwana tutari ahantu, tukazirwanira kure cyane. Niyo mpamvu akenshi intambara zidukora ku buzima atari zo kurwana imbona nkubone, akenshi ziza ari amagambo ari intambara z'amagambo cyangwa se intambara z'umwuka, tuzirwanira mu kwiherera dusohotse mu bantu. Ikindi, Imana ikwegereza abantu
badasanzwe, aricyo tugiye kureba cya karindwi. Icya karindwi, Imana kugira ngo ihinduke umuyoboro udasanzwe kandi w'Imana, Imana ikohereza ko abantu badasanzwe, igucomekamo noneho abantu badasanzwe. Mbere ya gucometse ikubaka, ubu noneho igiye gucomekamo amaherezo y'ibyawe byiza. Hari abantu bari kure yawe, Imana igiye kukwegereza uyu munsi. Hari abantu Imana yashyizeho umuyoboro wo gutabarwa kwawe, Imana igiye gucomekanya nabo, igiye kuguhuza nabo, aricyo bita connection. Iyi connection izagufasha. Abantu numara kubageraho uzasanga baje basa n'abakerewe, kuko baje gukora bihuse. Hari ibintu Imana ije gukora mu buzima bwawe bizubaka imibereho y'ubuzima bwawe kugira ngo ube ukomeye, ube wubakitse. Hari n'abantu Imana izanye kugira ngo baze mu nzira yawe, ubashishwe kugera kuri wa mugambi w'Imana wo guhinduka umuyoboro ku bantu, umuyoboro kandi w'Imana. Aba rero Imana igiye guhuza nabo ni abantu batazagukomeretsa, ni abantu bazakungura ubwenge, ni abantu bazakubaka, ni abantu bazagukomeza, ni abantu bazakwereka inzira, ni abantu batazarebera amakosa mu kugusuzugura, ahubwo ari amakosa bagira ngo bagufashe ushobore kuyabyazaho umusaruro. Aba bantu Imana ikuzaniye bakurusha amahirwe, ariko ubitondere, baraje. Aba bantu Imana ikuzaniye bakurusha ubwenge, ubakana nabo, ntubivemo ibyo ngibyo urimo, kuko ijambo ryakubwira ngo numva mbirambiwe mbivuyemo, iriva kuri Satani, ariko Imana yije kukubaka. Uramenye, ntutakaze iyerekwa ryawe. Ikindi, Imana ije kubaka ubumenyi mu buzima bwawe kugira ngo izina ry'Uwiteka Imana ikomeye rihabwe icyubahiro. Aba bantu Imana ije guhuza nabo ni abantu badasanzwe, ni abantu bakomeye ku buzima bwawe, ni abantu Imana ije kubaka muri wowe kugira ngo bubake bumviye Imana. Ariko muri ibyo byose hari ibintu usabwa. Icya mbere ni ukwemera kuba umuyoboro w'Imana, ukemera kubakwa no kugirwa inama, kuko udakwiriye kunangira iteka ryose, kuko udakwiriye gukakaza umutima wawe iteka ryose. Ikindi cya kabiri ni ugukoresha imbaraga zigukoreramo. Mu Befeso twabibonye igice cya 3. Muri za mbaraga zidukoreramo, izi mbaraga ziza ryari? Ziza iyo tumaze kwemera kubakwa. Izi mbaraga ntabwo zishobora kuza tutarubakwa. Ese iyo umaze kubakwa, niyo mpamvu kubakwa kwawe kugira umumaro muri benshi. Yesu ashimwe. Uzubakika mu rukundo, uzubakika mu kumenya uburebure, ubujyepfo, ubugari bw'umurambararo, ndetse n'uburebure bw'umurambararo, n'uburebure bw'igihagararo, n'uburebure bw'ikijyepfo, bw'ubwo rukundo n'imbabazi z'Imana n'imbaraga zayo. No kumenya urukundo rukorera muri Kristo, urwo natwe yaduhaye kugira ngo tubashishwe byose. Kandi ibyo byose birangiye, bibasheshe ubuzima bwacu gukora ibiruta ibyo twibwira, bishingiye muri Kristo Yesu utwuzuza n'Imana. Haleluya. Iyo umaze kwemera kuba umuyoboro w'Imana, biroroshye ko Imana ikoresha imbaraga zawe izo yubatse mu buzima bwawe. Iyo umaze kuba umuyoboro w'Imana, uhindura amateka y'ubuzima bwawe, uhindura amateka y'abandi, ugahindura amateka y'igihugu n'itorero n'abantu benshi. Ikindi gikwiriye, wireba ibikunaniza ngo bari iby'iteka ryose ukomeza kubakiraho, ngo ariko ngewe urabizi ibyo naciyemo byari ibintu bikomeye, byaratambutse, byubatse inararibonye ryawe, ariko bitera umugongo, ureba amaherezo y'ibyiza. Ikindi gikwiriye, emera kugira impuhwe zo gukora ibidasanzwe mu buzima bw'abandi kugira ngo uhinduke umuyoboro Imana ishaka gukoreramo. Imana iguhe umugisha, Imana ibagire neza, Yesu abahe umugisha, Yesu akomeze abafashe muri byose. Mureke dusenge. Uwiteka Imana, turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo, kuri mwene data ugurikiye, bose ubahe umugisha, ubagenderere, bahinduke umuyoboro w'Imana, bakora iby'Imana ishaka, bagambiriye kugeraho kubwiyereka Imana yashize muri bo, kugira ngo izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Ndasenze kugira ngo Uwiteka agaragaze imbabazi ze ku buzima bwawe. Hari icyo Imana yakoze muri wowe, hari icyo Imana yagambiriye, hari icyo Imana yagufatiye, hari icyo Imana ishaka gukora mu buzima bwawe. Humura, imigambi y'Imana ntabwo iri kure mu gukora.
ndetse n'ineza y'Uwiteka ntabwo iri kure, ntabwo inaniranye gukora ku buzima bwawe, kuko ubuntu bw'Imana bukusatiriye ari bwinshi. Uhindutse umuyoboro w'Imana, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Amahoro y'Imana abe muri mwe, umugisha w'Imana ukuzeho, ububasha bw'Imana bugendane nawe n'ubugingo bwawe bukomerera imbere y'Imana. Wubakike mu bugingo, wubakike mu musokoro, wubakike mu mwuka, wubakike mu mubiri, wubakike mu buzima bw'imyemerere yawe, wubakike kandi mu ngingo z'umubiri wawe, kugira ngo izina ry'Uwiteka ribashe kubona aho rikorera mu mbaraga z'uburyo bwose. Shalom shalom. Yesu abahe umugisha, Yesu abagire neza. Amahoro y'Imana abe muri mwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Yesu abahe umugisha.